Karekezi. Nijose changura nganirisa Nijose rwose na rumenye se nkuganiriza Oya ntago mshunfu Ugrugwa kuna manukanyi na kaisa rwose karivuye ku kazi nasomyeho Kwa rero ryose Rasi rwasanze rutameze neza ruti Mbabarire cyane bifata uko mbikubwiye rwose cyangwa ngaho subirayo Nzayisenga subwo ntiyakuzirikanye mane Oya ntago wabini nura kuzirikana we yari yanzirikanye nyina aranyoherereza Ntumva ngo warumenye Gusa rwose ntago ndumangije Reka nkubwize ukuri Sinshaka kuzongera kuvugana na Nzayisenga bibaho kubera ibyo sinshaka n'ikintu cyose kivuyiwe kizi wanjye kandi nta kigomba kuva iwanjye kijya kwa Nzayisenga simbishaka rwose ibyo se kandi bije bite rega bimaze iminsi uretse ko ndakubwira ukica amatwi agasubura komeje Ubwiye ko niba utanyumva ugashaka kumva Nzayisenga ubwo bifite imvano cyakora ujye uzinywera sinzi ushaka kuzongera kuzibona hano rwose ariko si ubwo kuko urakomeje ndakomeje udondo bikajya amagambo adafashije ntabwo mbishaka ni inshuti pe nawe kandi urabizi twaje tubasanga baratwakira gusa nta byiza badukoreye byose mbabarira hasigaye rero burya koko ngo utaza yavugwa Ya wari uzi ukuntu agenda dusebya ntiwakongera no kumusuhuza adusebya dusebya nyine atuvuga make kwa mugore aho hari ntabwo ukunda amatiko ariko wabona umuntu wirwa avuga ko ari kugize kuri twose koko ukongera no gukora icyo cyaguhaye koko aradutunze sa turusha urugo uriya mushenzi w'umushomeri utazi na bonjour ariko se w'abashomeri mupiki kuba atazi igifaransa nibyo byamuza kubaka urugo rugakomera nta kindi waho ntiwibwira ko no gukunda igifaransa avise kunsuzugura aha kumvana nawe niba wari beshya ukankunda noneho uzagenda umwaki umugabo w'umutunge ubundi hari uyu yewe ko mumufatanyije turabiye byose ariko ubu ubundi uri muzima cyangwa wahanzweho sinahanzweho ndavuga ibiri byo ariko marita wagiye ubanza ugashishoza koko ubu si neza ko ibyo uvuga ari ukuri nzi ko ari iby'ukuri kandi umenye ko ntahubuka ahaha amabwire asenya ntiyubaka wa mugore we ushatse wajya ubanza ugashishoza nibyo nkubwira ibyumve cyangwa ubireke nzuzura n'abandi ariko Nzayisenga natanyitondera azambona gusa aha reka nkose nigire kwiryamije n'akazi kawe cyakora rero uramenye ushatse wagabanya iryo tiko naho ubundi ntakajyamo rwose ngenda abikubwiye ibyo birakureba rero ariko niko mari mwanamuka tuye kwe mkilemera mwanamuka intandaro yabyo mwanamuka ikora uyu mugore wabanza ubaze ubwo se ntabwo waje gusesengura ukaza gusanga ari amatiko adafashije nasi nagira nkana ngo twongere twimuke none se tuzimukire ku Kigali tuyirangije buriya aba ntazanyimuraye ahubwo nashaka abahambira uturu tw'inzira z'ikigendwa aha reka ngo se nigire kwiryamira da cyakora ushaka kubagicisha make ngaho ugenda karekezi karama mbona hano mbwire ndabitabye mva tega amatwi ndashaka kugutuma ikintu uranyumva ndakumva uzi ko ndwana ishyaka rikomeye ukajujubiza rya shyano ry'ikigore reka turagukunda rwose urabizi burya warankoreye pe sinzabyibagirwa none rero ndashaka kongera ukaba ikigabo rwose maze ntuzananirwe na kiriya kirundo cyo kugabura inka kiriya kigore kandi nimbona ubishoboreye uzakongeza amafaranga 500 ku mushahara wawe 500 yose nzayakongeza pe
Saya kwa pe. Mako jula nyise rantabisi. Kose. Na usa kuri garagambya ngo ndeke kumubuza amahwemo. Nuko te. Burya namwubahiraga wowe. Namwubahiraga wowe. Nta kindi gusa. Ihangane rero nzabikwereka. Ndasikoremo. Burya gakunda kuri kigabo. Kose ndabikugurira. Urasa no kumuteranya n'umugabo wabishorara? Kuki? Ndiwe. Ndiwe kirekeze. Hashobasha. Oya gusa nyihorera. Ndakwizeye. Nzabigutunganyiza wumirwe. Umuntu uranyoba wese. Anda akiriri jana njuza kura katari wakuzi chani mbano kakunda wakuzi rgozi aliko njini uramini kupichito ndira sa kukulesha maire ya weyose kufujo hataza ajiru menye kumifite muruari njini sura njibu we hapkundu mwana rwose takwe meraga kukulesha yesa takwisa irgozi njiza rgozi zaka kukulera ndaho izo nyama zisigaye zishire mu kabati nigende muramuke reka abagore barakwira koko data we karekeza ingira itiko ariko warandujwe nta rushwa ibyo namubeshye byose data nagurumana Kwa kuchia tito na mga chisho za menya ukuri kuherere kuku Hei? Mwana kuri ya Njiwe se kumbani jiri shuru Shuru Ujia mwari chumi mungi Kuri ya senga we habari kwa nanichi Hei? Inge junza teziri ya safuri ya hiruze kukura Mazinza mbeshe kuna yetiri nza isenga kayinyi mangu niji Na wikanda lepi tezimeze kimwe Mazina ajayu asayi zange yu Mazeri kwa mika nindi karami Mbe nye kuiteza njewe uzamucucura buhoro buhoro nimbona agiye kumvumbura nitahiri wacu Nyanza mwereke igihandu urasigara nyibazaho Vite se shuti anje Arikigira hino mbwire neza He? Uziko tugomba gutegura umushinga wacu neza kugira ngo ibintu bitazadupfana Naye se ko mbikubwira nkabona usa naho utabyitayeho Dore bameza amazi kuba atanu yose Ibyo ngibyo warabimbwiye Hanyuma se ubutiri mu migambi iki Ngiyewe nakubwiye icyo mbitekereza uranyihorera Nibwiraga ko igitekerezo cyane utagishyigikiye Ariko se kareke Uburumva njye nawe twarushinga tukazimarira iki koko wakanyagwaho twavuga n'iki se ko twagirwaga nuko twaryagurwa abandi uburumva twakubaka rugakomera ko kutambeshye yego wenda nitwaba ibitangaza ariko tukabaho nk'abandi bose yewe kareke nta kivuga gipfundikira ikindi kwambwe ko wanyara abakene ntagatamba afite kakaba ari ubusa kuba nta n'icyari wigeze warikiriye ugura ngo tuzagendeye kubana mu nzu ntanabo koko urumva byashoboka koko erega ho umwaga utari urukwavu rwisasira batatu izo sinzanze ariko se kwani mu cyaro batunzwe n'isuka aho tuzashobora gufata isuka duhinge twibeshaho n'urubyaro rwacu tuzabishobora karekeze ko ntazabishobora tuzabishobora rwose yewe iyo suka sinzayishobora sinzi beshye ibyo ni ibibazo ariko twagerageza gufatanya n'ababyeyi tugasangira duke dufite wowe ukazaguma imuhira nanjye nkagaruka i Kigali tugakorera amafaranga maze nkazana nzira gusura yewe sinkubeshye aho kubana na mabukwe mu nzu nasubira iwacu nkubwira isubaziko cyangwa ikindi reka ibyo usa gato ahubwo ni uko numva ari ikibazo cy'utureba twimbi nonese kutazagumya gukora kuri we cyangwa wusa dore igitekerezo cyanjye ni iki ibyo nzambika umwana byo ntibiguye ubu natangiye kujya nyereza kamwe kamwe amezi icyenda azuzura narabibwije nta kigozi zo maze kugira ikarito nawe ugomba gukora uko ushoboye mu kugavura ugakora hasi asigaye ukambonera udufaranga niyo twaba duke nkabizinga nkajya iwacu maze namara kuzara nkazirwariza reka nanjye niyemeje kumusahura ashize amanga azankeka amaze gukendera umenye rero ujye wubaha mabusha kandi igihe hari uko rutikoresheje urumva ndakumva rwose kuruta ipfuze ntuyibwirize kurira iyo iminsi ihuze kandi urayiba urabona nanjye sindi umwana reka tujye ngo yaraje atatwamaze kuriya ngo yaje uko mukabye warangije kumesa imyenda y'umwana nayirangije umwana se bamusuzumye iki aho ni basanze ari inzoka ndakaba umukobwa we namenya se ari ibiki se none umwana mwararangaye akaba yarahumanye ubwo mwabyifata mu mute yewe reka da shwishwishwishwi ibyo ntibishoboka
Aha. Ariko ndabyo ntabwo bishoboka rwose. Kiretse niba yaramuhaye cyakigenda hano. Kandi nabyo ntawo bihakana buryo umwanzi ntawo umurinda. Njane nimba buraho ngaho neke amazi yo kumutekera muti bampaye. Mukaruke. Nawe ntunganyiriza ya safuriya nshya mperutse kugura mbere ariho nyateka. Aha. Isafuriya se wukabyara we nzayisenga ntiyari twavuga ngo niye. Ngo iki? Ngo niye? Iya safuriya se ariko ibintu kimwe ukagira imana. Bishoboka bite koko? Eh? Yayitwaye ryari se kandi ko adaheruka kugenda muri uru rugo? Yewe. Yayikuye hehe? Bimaze igihe kinini nuko natinye kubikubwira. Ariko ibi bintu niki de? Kuva yaguze twayikoresheje aka gatatu gusa konyine. Ke? Bucyaza kuyitira ndayimuha ngiye kwizana arambwira ngo nta safuriya namuhaye yarayitwaye. Kuki se utabimbwiye bikiri mu nyagasani we? Ni igitangaza koko. Eh? Kuki byagombye kumara iki gihe cyose kuko utarabimbwira? Ni ishyano nako. Kandi uriya mugore sinzi ikintu nshaka rwose. Eh? Uriya mugore nshaka wiki rwose nzabigenzana. Si ubundi wari muheraga iki? Mumbabare nkanashobora kuyiriha ntese nagira ndeka ariko ko nabonaga ari umuntu nari nzi ko ateye ni igitangaza koko nayijyane nzaba ndabakizamukiza oya oya nyiretse nanjye byabari agasuzuguro kabi nkandi nimba burandaje ndaje ngiye kuyizana muri aba mumva kanjye nawe hasi wewe nawe hangariye kera mukaruge uze ku mwana akanguka ndaje nawe mumva icyo mukorera Mukaruge. Nari koraje tu. Nakundise urabimo ko. Reka mukurikire nje kwiyumvira. Cyamba bagaterorana wowe. Nange nusiga ntagiye kwiherereje. Sigare ubunesha undi. Reka nange nusiga ntagiye kwiherereje. Hanyuma se umwana bakubwiye. Atu. Nigishaka gihanuki. Murakwitahira ubukwe. Akas. Uhagasanga rero maze abanzagire yo. Atatubona. Uhagasanga. Tugende twishije kuri kirya kimodoka ntibatubona. Akira byera ndakubona ariko ndonuro. I just say you. Ije tubyihorera ariko. Ntukankangisha amashuri nawe udafite. Genda se. Narize di. Ntushaka ruzaze nkwereke n'impamya bumenyi yanjye. Wekuye hehe? Wekuye hehe? Ibyo ndo ndarabe. Aho wizaho baratanga. Ya baba. Urasa amahirwe wagize kandi. Umenye ko n'umugisha w'inkoko atari wowe ntware di. Ngaho se impano nyine bikiri byiza. Niba ushaka mu. Ahubwo niba ushaka amahoro ndire mu rugo. Hano ni kwa Kalisa di. Urumva? Nakubwiye ko niba ushaka kaga. Wibeshye ko zuruto kidera ngiri. Ndahise nkare ku cyo mukorera. Sha aho kugira ngo ntware nayo safiri. Yijyane zagukiza wa mutindi mubi. Ame tari byo warabisa. Yana nanga yo ngo hayo zabupfana. Yana mvane ndoro mu rugo. Yana kwa kabanda se kwa kare. Yana izagukiza mutindi. Yenda sariko. Wende wabe mazaho nkaswe safiri. Ubukaka bwo niko kare ni gusa. Uri se zasubimwe nande.
Sha ubu ndabizi madam aracyaryombora n'abana be ngo barasoma ta nangire giyo nibeshye ngatakara arabaneza ngo nimbasomeshe byose bakajyaho bagacimigani bagasoma ibyahe n'ibyahe nange mpunyiriza mu ntebaho Bosco buryo utinda wanga kujye kwigisha abana bawe gusoma iyo myumvire ko atari yora ariko uzaba senge senge ndaranya kwishyura Minerivare oya Minerivare ntihagije n'umubyeyi wifuriza abana uburere buzima byo taho bafashe gusoma iwanje tugira umwanya uhoraho gutoza abana gusoma ubona sara abambere mu ishuri gakeka ko ari iki icyakora ugira abana babahanga byo yes kandi bintera ishema nk'umubyeyi gutoza abakiri bato gusoma n'ukubaka umusingi w'ubuzima bw'abajyambere ndetse n'ejo hazaza heza h'igihugu umwana watangiye gusoma akiri mu kigero cyo hasi acukubiri n'ubujiji ahubwo agakura n'ubwenge bwagutse akihuta mu gutekereza ejo akavamo umuhanga ubereye u Rwanda ni nayo ntego y'umushinga mureke dusome ugamije kubiba mu baturarwanda umuco mwiza wo gusoma uhereye ku bana ababyeyi bombi b'umwana abandi bamurera nabo babana mu muryango bakwiriye kumuba hafi bakamushishikariza gusoma inkuru guca imigani ibisakuzo n'ibindi bizamura imyumvire ye bikanamutera guhorana inyota yo gusoma no kuvumbura ibishya mu gihe ibitabo byabugenewe bitabonetse kandi mwana kwifashisha ibikoresho biri hafi aho mu rutonde rw'ibyo mugiye guhaha byanditse kuri kalendari aho munyuze ku cyapuka mubaza ibyanditseho n'ibindi n'ibindi babyeyi abana bacu nitwe barimo babo ba mbere mucyo rero tubafashe gutegura ubuzima bwiza mu bihe biri imbere tunazirikana ko biri mu ntego z'igihugu cyacu zo kubaka umunyarwanda ujijutse ubu ni ubutumwa bw'umushinga mureke dusome ushyirwa mu bikorwa na Save the Children ku nkunga ya USAID Nimuri kugenda genda munsi rwo bisa n'umunikira Theo mun Theo Harikorinde Theo Nimuri kurugo kigera nimuri n'ujuru sura n'ashari kare n'uturaryama Theo Simuri Tano no butaro mujuru rumusaze Kasteri dase ni mudaro musaze no Ngose sikonga Ngose gifu Kimo ngusa ngusa tu Ya mora sinari kumukirwa yese kumva umuntu. Ntabwo nakubwira.
nuri mura sano wawe nora nora henga nzangu chimuri alukunu mungu mwara chireche jawana kuzakunira mawe mwara uzasanga wata vishuja nduki gumilia nyongo za kwa mungu haku kwa juta humuri usanga karejeza tena kumuza mawe nako herami ni maa nje ino uzi nambara vere angana uviri nyongo wajia kareku wajuta kareku usasanga wata nzinze mungu banda usi ino nambara vere angana mkanya uvi nambara angu wabura kuinjira batara kufuza mamuji usi hako mana yajiku umu wajuta wakaro wani jijuwundu wabachiri munga sazi usasanga wanyivu kanyo na kwanza bande wabura kuinjira bwandeti kare kare chazi ya mena uyane ya mabu ya angamu na zuko na mandu mungu wako mbakubachira angamu njijizuru kwa na kwa sina amenyu kukunde mungu kare chazi kare chazi nini kare chazi uko akabande kare chazi uko akabande wango mani nani hangarasi usainuwe na mungu nena mwanyi ni kare chazi rungosi aliku mana anyu mungu mza vijira nalukosu mkosu vini miranyumi ungu kwanza janine nukwe nishin jiranya mungu kwa kwa mungu kwa kwa mungu kwa kwa mungu kwa mungu kwa mungu kwa na mumu yenyi umusu sanze nechinjira nyano konsesi neba nwa chile chubuye na haku chile basi nchile nye rachi nye shimane gachungu kwa karichizu karichizu mumu yu wakabanda karichizu karichizu mshobo kandamuzi ni habitinyuka hii aha mtuto chile rukosu umusu kwa kwanza kubugiziki umusu sana kumku ikunu nyina buja ya ranyishe ngone mungu yu safuri ama safuri asi ni habitu uja kwa tirika ma safuri umu kwa nzi hangana kuja nini kwa nukwa na wa iba bandi kandibu kubugiruki numina gusa wakubwira ibitusi yanuse yanyanditse nyine ngo ndi umurozi ngo ndi ibiki byose nakabika i Rwanda se azamwihorere nta mvuye igitutsi rwose arisi uranzi nagira neza ko ntagira kivurira ni mu gihe koko nibajya bitukira umunsi nigera baziyicire nta kundi nagira nanjye nakagira ngo munafatanye rwose ubusa ko wumva ushaka gushishoza igihe nabikubwira ubongozi iki kugira ngo ubone aho kuri guhereye rwose wowe nyihorera icyo nakoze cyangwa nzakura ndakize none se umuntu azasanga mu rugo anuza uramenye kandi mana yanjye uramenye umunsi nzumva ngo watukanye ntabwo uzangira rwose nibyo koko none se ubu umuntu azasanga mu rugo iwanjye ankubite nanjye ndekereye no kwitabara koko ako kagambane singashoboye arasiga umushakira itike y'urugo urashaka kujya urwana se nawe mubise usigarane n'abawe yes ntagahama mfite ko kwabika ariko rwose wajye witonda ugashishoza wa mukuru ese ubundi wanyishiye ko nakunani niko ubundi wanyishiye ko nakunani aho kunteza babaye koko ugiye natakambe natakambe wongo ntunyumva nibyo ngo nishisho nzashishoza se naryari urajya mu rugo nzanze nanzura gahanga kanjye maze nengera ko nishe bugufi nanyishishoza ni mu gihe koko oh buri hagati umuntu ni mukobwa ugashishoza ariko wakumva inama zanjye wa mugore koko ariko mana mwese urabizi umugabo wanjye ndagukunda kandi ndakumvira ariko burya inkuru mbarira nungu iratuba mbabarira rwose ziri rwose ariko mana nako sinzi ukuntu ushobora kubyo mbabarira niba uruzi rw'ahantu n'iminsi ibiri nutagira ikintu wibonera cyangwa wiyumvira uzamenye ko ndi mu makosa akomeye rwose ubuse ku cyumweru cyangwa mu minsi yakoje sinirirwa hano mbara ngo ku cyumweru none se baza nyine ni mababaza uko utakoze uzasiba ari mu minsi y'akazi maze wirebere reka none urashaka ko bazangira ingwiza murongo ihangane iki cyumweru iki cyumweru ntigishyira rwose ntaguhaye igisubizo ihangane nzaba nyine rwose uzabukira uzabasike oya rwose ntabwo nzaba nyine uwo niyo nawe n'imba yawe ubwawe yanyicira iki cyumweru byose se Ese konuzi wa mangaye wahora niki reka nta kigenda ivura yambeje munsi yahaguye dore ko bavuga yahaguye ni gihe nkuno nani nibwo nkiva mu buriri cyaka nta bari bakabije da cyane cyagiye uhungu cyane se ko cyagiye no mu mpira no hose mbagitumye agacupa ipfa na tukinwera yego
wana yungwa we njini jenara mfatishe chane nungu uzambu ya kunzo kape sinji ujira ngusumuku reka uzikuwa nazi ni jenara njiri yano kivishumuka hajibuli kwa hiru tahanyira mbonyo uvasi hii kakuzikuwa nashimu ndo chute zaga namba mienda yu uzikuwa kawayo shuhu mwete mwete zao njini nazo menyaru mgono wa mfaga sana kazi nguri rapa kwa mfaga sani kwa nda wazi ujia sewa ya jiri ya jiri laga mashuka kivishumuka mfaga sani yewe ariko se Marita ko kudakomagira sugira ngo singire kurwigaraguramo ngiye nyine bishoboka Marita ntaho hari yagiye wabo numuyaye eh uri hano wenyine rero eh naze na cyakarekezo cyagiye mu mupira kabanda rero ndakumva narije ngo dukomeze cya kibazo twakumujeho ni mugoroba hanyuma kanyanzira kaza katurugoye ndabona tutirwa tujyana handi bivugira no se ubwo turano twenyine reka dushobora kwigomera hano saba mugabo kugira ngo kirane ikibazo ko ari isobe nakabahanga kugakira komeda bayanda kumye gutekereza erega bwa nangiye byamenye umutwe kabanda rero urabizi turebe ni nacyo kimbabaza cyane kumva dupfa abagore bose bifuti kuri twatangiraga akabisi n'agahiye mbese urebye twari umwe ahubwo na rubanda bose batwibazagaho ubu rero siko bikimeze ahubwo tugiye kuburwa amenyo pe twahora n'iki kandi akungize kuri ikibazo kirakomeye cyane nuko utabizi gukomera ngo kirakomeye ndabizi kuko numva byinshi nubwo rero gikomeye biratureba twembi niyo mpamvu tugomba kubyijyanwe tukabikemura inzira zikigendwa hanyuma se rwose ubwo urabona twakora iki kari ubwanjye nanjye yaho simbizi ariko ikibazo kirihutirwa rero rwose kwihutirwa byo ndabyumva kuko ibintu bimeze nabi kabanda rwose birababaje birababaje cyane kubona umuboyi wawe n'umugore wawe basimburana mu rugo rwanjye nk'aho rutagira nyirarwo bazi kumbwira umugore bagutirira umugore rwose ibyo se kandi ni biki umva ntabwo nanjye nakwemeza ko umugore wanjye ari imiseke igoroye ariko ndashaka kubwira ko rwose ntakibyihanganira na gato maze n'igihe urunda musesasa kukwiyama ntazi ibyo kandi uvuga ntakubyumva rwose ni kenshi cyane kaba ni kenshi rwose umugore yagiye ambwira ibintu nkabyirengagiza yenda ngira ngo ni amatiku y'abagore none rwose Karisa rero ubundi nayizi ko ntaye mbese sasa kukwiyama igihe wari njyewe none ubwo ibyo mbwiye birantangaje nibyo se kuko rwose ntabwo ari wowe wenyine kuko nanjye ibyo mbwira ko wanjye ntabwo ushimishije na gato rero wazwa ngo nuko bagutirira urugo ariko nanjye ntabwo ushimishijwe no kumva isi yose izi yuko ari wowe utunze urugo rwanjye ye mbese ubwo ngubwo urumva kuko ntabwo mbyumva rwose kuko abagabo bazima duteranywe n'abagore ibitutsi byo nenda tubyibure kuko nta nkuvu y'igitutsi ariko se kaba mbwira rwose mbwira kuko mwumvise ko bikomeye koko rwose uremeza ko umwana wanyu ikaswe n'umugore wanjye azayisenga nk'uko bivugwa no mu biryo rwose kaba iryo jambo ry'uburozi ni ikintu kibi cyane rwose giteye isoni mbese Kalisa twabanje kuva kera urabizi ibyo aje byose umwana wanjye ararwaye uramunsi urabizi nawe kandi biravugwa ariko rero nta cyemezo ufite kivuga yuko ari twebwe tubivuga abenshi bavuga ahubwo ko n'umugore wawe wiga byigambo azabamara uretse nyine ko nta cyemezo babona ariko rero biravugwa hose nawe urabizi da fasha rero dushaka ukuraho guherereye ukuraho ndavuga mu buryo bwa gicuti ariko biramutse bidashobotse nta kizambuza rwose kujya kurega umugore wawe umugore wawe ugenda ucira uburozi atakumbonanye naho rero reba twahagaze mu rukiko shaho dushaka abagore bacu bahura n'amarosi kandi yewe guhangana buzuye koko none se ko inkiko zabera gukiranura abana ni ukwikiranura ahora ni iki wa mugabo we cyakora niba wemeye ko dufatanya tukabirwanya bigishoboka nta kibazo ariko buri iki kibi nakanwa kabanda niko ye ndakumva ufate ikintu kinusubize mbaza rwose ndagusubiza uriya mwana wawe mu by'ukuri koko kabanda nawe ko uri umugabo urabona rero se koko umbwize ukuri ariko se Kalisa mubwire ngo iki Kalisa turi inshuti
nakubwiye ko ejo numvise biba byaratumyeza kukwiyama ariko rero kubera ubushuti dufitanye nakomeje kwihangana kubera ko ntashobora kubyemera nta cyemezo najye nyine mbifitiye ariko nyine nabyo birashoboka kabanda yo nkubwiza ukuri rwose ubifata uko byumva nabandi ngo kuri guca muziko ntigushya mbwira rwose nta kibazo icyo abantu babanira nizere ko bitakubakaza ujya mbwira ntakazwe si n'iki abantu b'abagabo kabanga umwana wawe rwose njye uko nabibonye umwana wawe nta kindi arwaye arwaye bwaki pe mukikari rwose uyu kwirirwa witeranya n'abantu ngo warokuruke kare sinkubashya birambabashe oya wibabasha kuko atinuka ukavuga ibyo kabanda kuko nakena ninageze ku rwaza bwaki abana nyabantu ushaka ushyira uburakari rwose nkwagiye urampamije ko umva sinkwise umukene rwose sinkwise umutindi yaniraho wowe wifata uko bitari ariko uzagerageze nawe urebe neza uburere bw'umwana wawe nibwo uzamenya ko ari bwaki arwaye ndetse murakoze cyane kari oya reka nkugire inama wibabara niko bimeze kandi rwose uzagerageze ujye winyabya mu masaha ine cyangwa se saa cyenda ugere hano iwawe maze urebe uko kutazamenya uko ibintu byifashe niwinyabya iminsi ye ukagereka uwa gatatu kaba nuzaba ari ntacyo urabona uzangaye rwose rikoze kari ndakumva ibyo mbwiye waba ubizi kuva ryari mbizi kuva kera umugore wanjye arabibonye arabimbwira nanga ndetse no kubyemera nanjye ntabyigenzuriye ubwanjye nanjye ndabyibonera kare kuko igihe twabanye ubuze kuko utabimbwiye aha nareze kurushanya nawe umwana imbabazi aba ashaka kumurya oh kare umugore wawe yarabimenye nkaho yabikurikiranye aho umenye ko ari nayo inzangano zose ziturutse nzayisenga arabimubwiye agiye kumusubiza aramubwira ngo amubabaye rwose ntiyigeze amureresha ngo afite abakozi yizera kurusha uko amwizera kuko se wari umugore wanjye ngo ari we ubwo se rwose kabanda ari we warenze iki yewe niba ari uko bimeze byihorere nigiye kubikurikirana bitarenze icyumweru kimwe nzakubwira icyo nagezeho nicyo gituma burya nagumye kubwira ko ikibazo kidakomeye turamutse twifatanyije tukagishakira umuti ndabyumva rwose ndetse hari n'ibindi utazi nzakwera umaze kugenzura icyo umwana kuko nicyo cyihutirwa harya kaba ndakumva ngo baherutse kukwiba imyenda na radiyo wahora n'iki wa mugabo we humura byose bizamenyekana birashoboka birashoboka waba se waramenye wanyibye kari ndakubwiye ngo banza ikibazo cy'umwana kuko aricyo cyihutirwa ibindi ubu biretse nakwiye nanjye ko nguhaye iminsi itarenze icyumweru kimwe niba ibyo mbwiye ari impamo nzaba nabitahuye cyakora rwose kabanda mbaye ngo usabye kwihaniza umugore wawe n'umubonye wawe ibyo ndabikora rwose ntibazongere rwose kuntera urugo humura rwose nzayisenga nabasanga hano bazamukoze icyo bashaka nawe rero niba wongera kuntera urugo rwose kabanda mbaye ntisekuye humura rwose ibyo ndabikora uyu munsi ngaho wirirwa rero ubwo nawe ubutaha ariko kari harya na n'ubu ngo ka kabyeri ubu ngubu ntabwo yapfa kukanywa yewe turagira ngo umuntu yakanywa umuntu reka tujye wigira ipara kuri butike reka ngo uze ntibwake kugira ngo biroroshye da harya karake karanda ngo amakara yashize asigaraho gucana nimugoroba gusa ariko ko ashize vuba karake rwose yashize uze kunyibutsa mu gitondo ngo usigire amafaranga yo kugura andi ariko nyine karake karanda kurumva abantu bavuga ko mukarugira atwite nibyo ngo mukarugira atwite niho hambere mbyumvanye niho hambere mbyumvanye rwose nyamara ngo inda ni nkuru kuba bimbwiye ngo yabibwiwe n'abamuyaya bo kwa Karenzi kandi mbona buzura cyane ntabwo yamubeshyira yewe sinzi igituma utabizi ngiye karekezi singiye kubeshya ngo nibwo bwa mbere nayumva wakwishyurira amagambo yambwira iyo ko aha yazagwa inyuma y'umusozi
Niba bya navuzwe nakaga kubuko wa karenze se. Ntabwo bitangaje rwose. Burya ni inshuti yanza isenga. Eh. Mbona bijanwa bakuru na reka sinakubwira. Eh, Coraste. Burya niko kabivuze. Ariko bya nza isenga zafatwa ye koko. Umuntu ngana kuri yako kwakurana n'abayaya. Umugore ngana kuri yako kumugore n'umuyaya. Igitangaza aragenze ndabona. Uri muyobora wese. Abagira ngo abone uko amwibira amabanga yo kwabashe buja nta kindi. Yego te. Niyo mpamvu bagendana. Reka inkunza ikoze mu kantwari maze urebe ngo aramwanika arifu. Ahubwo reka guseke. Uzi ko ya radio yacu yahinda ibibigera. Nahuye na zayisenga yifite. Urabeshya. Yayifite mu ntoki. Nuko mbonye ahita yishyira mu gitenge. Wayibonye niyo neza? Nayibonye niyo. Yahise agira mu gitenge yari yiteye. Nayibonye rwose. Yampaye nka ye. Ahubwo nashatse kumukurikira maze ngo ndebe ahijyanye. Maze ambonye mukurikiye. Asubire inyuma arataha. Reka ye. Nayibonye niyo. Yenga akabanda ave ku kazi maze mukubitira inkuru. Maze tujye kubasaka. Urwa ko ahora avuga ngo tuba tubeshya ari yashanura. Nzareba ko adahita muzinuka. Azamuzinuka ye. Bakore baragwira. Nibindi. Uzi ko na data buja. Asigaye azi ko nzayisenga uruzi wa mwana wa mwana. Yarabimenye nawe. Yarabimenye. Eh, yarabyemeye. Kumva biganira wa muntu wari uje hano. Maze nanjye shyira amakunyu. Yego. Yarabimenye. Yarabimenye. Reka nkoze mu nda yo gakorwa mu nda n'inya gutongo. Bisa umuhoza. Nisana. Ariko ubundi ndiye ko hari waranyemereye kuzajya iteranya n'umugabo wacyo. Akaba ntacyo uragiraho karekire. Aho ni byakunaniye. Ntacyo wagezeho? Ntacyo. Byihorere gusa mbyibereyemo. Uzabishobora karekire. Cyangwa urirarira. Niko. Ntabwo warabimenye byaraye bibaye. Oya ntacyo namenye. Je ntacyo wamenye? Ashwe. Byagenze bite? Igeze igitsina kimwe uramenya? Ashwiya. Yarayamukubise. Reka ye. Urabeshya. Yamukubise. Yarayamukubise karahava ye. Imana ishimwe yakidishye. Karize kaboroze. Imana ntakureka. Yewe. Sinakubwira. Nta n'ubigeze avuga ngo mukomere. Nikipa yatabarwa nande se wagasinye. Nikubise nyine. Nta gikubite cyari kimaze kwirarika cyo kanya. Bahise menya ko nzayisenga hano mu buryo bwo bose bamwanga. Tabara. Ni bose baramwanze. Yewe mwarimo ntumye ndabizanye. Nuko mama we yabizanye. Namusanze ngo azaza mu cyumwe ngo azaza ku cyumweru akuzaniye na wa muvumbi. Ngo bazaza kare ntuzagira utirimukira. Kamariza ngo azaza. Nuko. Yewakoze. Ngaho nimufubanganye vuba. Ngiye kuba ntera ipasi. Muteka ifiriti n'aya mafi nazanye. Mugira vuba kandi. Katekerwa ngobo. Barango shimijwe nuko mu bice ko ndayisenga baraye bamudishye. Byahise byo kacya. Ariko nawe. Niko se buri ubeshye. Nawe uti kumwifatira nyine nakuvuyeho. Kanya mu gihe bijya se yabuzwe n'iki kwemera. Mbese se kwambaje kutwite. Shoboka. Wasubije iki se kareke? Namubwiye ko umure bwo bwa mbere nayumva. Mbonye se yabyemeye. Yabyemeye. Kandi namwumvije ko niba yaranabyumvise ko ari impuha zigenda zikwizwa na nzara zayisenga nta wundi. Reka nzagire niyanure. Hatata azantahura ndamuzi yampa rubanda. Niko bimeze. Kandi dore n'igihe kiregereje. Dore urubwo rero bahinda yabarigeza. Ukwezi kumwe. Hasiga ukwezi kumwe gusa se? Niko ko nyine gusigaye. Ariko nyine ya radio wayiboneye umuguzi ko nibagiye kukubaza nayo makositimu. Hajya sinakubwira ko byangendekeye. Bite. Navumiye mu rutete. Naruhiye ubusa burya. Wimbeshya kareke. Rwose ntabwo. Urabeshya n'utareke ngo tugabane nzakuvamo rwose. Nuko kwimara rwose sinkubeshye. Nahije hariya mu nkike hariya kwa kareke. Ngo kese tagiye. Kose ho yahishe. Tagiye nje none ahishe. Maze mu gitondo nzindutse ngiye kwireba ndagiye. Kareke urabeshya. Uze ko nafashe umugambi wo gutaha mu cyumweru gitaha. Ubu ufite angaho uzampa n'injya kugenda koko. Nakubeshye imbere n'inyuma. Ifite ibihumbi bibiri. Imbere n'inyuma. Nuko reka ntacyo nagukinga urabizi. Ayo nawe wivugisha ye. Nakuvamo nyine byose nkagutangaza bose bakavuga ngo nta kumva. Ndavuga buhoro iki? Radio ubwayo ntibuze mu 2015 niba baraguhuye. Nase amakostima abiri yo wakuye mangahe. Tuzayagabana urabeshya. Urabeshya rwose tuzayagabana. Akazi kawe ngaho bivuge cyane kandi umenye ko njyewe bikomeye nakwigarika karekezi. Njye nakwigarika nk'ikintu. Wowe nari nakubaza aho ushyira aya mafaranga ukura mu bikopo by'amata bagurira umwana w'abandi none akaba agiye kwicwa na bwaki. Nari nabikubaza njyewe. Ati shaka kareke ariko nawe urakazwa n'ubusa ngaho basi twiyunge.
sivyo se nshuti yanje twiyumvisha reka burya nagukanga gahari nagira ngo ndebe ko nawe uri umunyabwoba reka ndamuretse nanjye nanjye nyakwana iriya myenda ya ruriya ruzingo uriya mugore aje noneho nta wamukira reka nanjye nkomeza akazi kanjye kareke sinarengeje pe yashize umukobwa isankuraho pe isankuraho kandi ntareba neza isambamo reka nzamutange n'ikindi rasigaye inyuze imoso umugambi n'uwo n'uwo n'ibisigaye ejo nzabiteza njyewe maze ejo bundi mafate tu inyanza wi sinabi ntabage basize uyu mwana niwe gusa watinze gufatisha imbabura basize atandatu atandatu reka turateka yose tubeshye kwasigaye umwana yamenye imbabura iracanye ahubwo ngaho ugiye vuba njye kuzana umugati se ngaho segera vuba ndaje ngaho nyaruka munyagwa muhoza ngaho seze umva ngo kirari reka nze nkwitaza aho kugira ngo nshake ka kagozi ndabizi niko kakumfasha kamwe nzuzeka kukuruguru nkagushumika ukaguma aho ntugira aho ujya niko kakunshobora maze asigaye nitekera umureti turye erega ngomba kujya ndya umureti cyane kugira ngo nzabyare n'ubundi umwana ubyibushye nk'uw'abakungu bose ubu ndacungana n'iminsi isigaye kugira ngo njye gutungwa na senge iwacu bwana cyambwe ntacyo mureke natwe tujye twumva uko tubaye ni twebwe tuzakorera izo mvange zabo natwe nibagenda turye usaba patro baturinze bati karekeza ari gusa maze ahasigaye natwe twumva uko tubaye ni naje agasaga kiriya cyane ahari noneho kirasaga ite wagira ngo ni ingurube aha twaragowe koko kiriya kintu buriya ndakibagira nuko icyo wagira wabaga n'umuntu arangije akazi koko asanze gisa kuriya yatwirukana yatwirukana rwose muhoza gumaho ngaho ku kagozi ndakazi niko kakumfasha nitumara kurya ndabigusiganye ko naza agiye ngo niwe wayariya ndura yamenya ariko se uyu we wagiye kuzana umugati ntawuzane turye kambe ntunganya ibikombe n'ibindi byose duhita turya mbese nta kibazo kazane n'icyayi asange byose byatunganye byatunganye ahubwo nete surati ngenze butike eshanu zose nzanye umugati mwiza umeze neza cyane mwiza koko ngaho kiraho turi na rwa rukopo rwa nido rwa wapakarariro ngaho nyenda kiramo utuyiko cumi tw'amata amata wayazane angahe turi n'isukari nziza sana umuretse utwihahe genda shyira butiko icumi tw'amata n'icumi tw'isukari icumi ureka nzamwereka inyeri genda ari kuwa kabiri cyakota sha n'ubuki busa busage nk'uko natwe turi nta rupapuro meze neza cyane ni ngombereza umureti wanjye rero ubu ni kwa rupapuro wacu n'ubuki ariko ngiye kongeramo utundi tubiri yaya kandi washyizemo utwiko tungahe nashyizemo cumi na dutanu cumi na dutanu reka zange ngire mirongo itatu nkwereke ngo mirongo itatu yose ngo wabe mawe izo isukari nkwereke ntukinywa ntikijye numva ari umunsi gishushye gite se ugura kimya warashye
Nareza umuriti wanyu nsankwereke. Barabara nyine. Baskerega tabazungu mu bandi. Ekene nako baturusha rwo. Ekene cyari ngapatro we. Ati cyari gutyango. Ega duzu abishoye kumwega. Gose na bicara ngamba kureba. Na bishoye rada. Taza ko mfanga mozi. Ako chupa kwa chuda hula ro. Suka, tangu mwa dakika jana suti la michezo. Dasho jana kibanza ni mar. Tangu mwa dakika jana sisi. Kumbi na chupa tu. Ako shawaji langu ni tani ni mama. Aya. Tangu ya kutubu mbala sisi, mwa na wanja tamaza kuhabizi. Dere tamu kuli chitire. Mwanza urijua hirgu. Voilà un coup de la gasque. Tu te vois, tu as toujours gagné. N'a pas de gagné. Tu as dit que Ambassador, I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
True.